Tewe na makuwa komeye Ukihebu wonye kovichi tepe Jubari migisha ya ukwingana Eregani mnyishi yo gutanga Jubari migisha ya ukwingana Umutima usike munda wijime Ibihe bizoshika abami bahinduke Abantu benshi bazibagira Yesu ashimwe turabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amahoro y'Imana nabane namwe turabashimiye ko mudukurikirana mu biganiro byiza byinshi kandi tubagezaho aha ni kuri Yesu Uko TV tugushimira ko wakoze subscribe inkuru zacu nziza zikugereraho igihe ako kanya zikijyaho turabashimiye rero mwe twabanye muri worship the king itambutse twagize ibihe byiza twaranezerewe uyu munsi nanone twagarutse dufite abaririmbyi beza bagiye kudufasha kuramya Imana no guhimbaza Imana turaza kumva ijambo ry'Imana ibyiza byose urabibona hano kuri Yesu Uko TV bana natwe kuva dutangiye kugeza turangije reka dusenge turagushimiye Imana tugushimiye kugira neza tugushimiye kugwa umuteguro wawe mwiza tugushimiye ko waduhaye uyu mwanya kugira ngo tunezererwemo uhabwe icyubahiro gahunda zose zigiye kubera hano turazikuragije ubane natwe dutangiye ubane natwe kugeza turangije dusabye presence yawe nyakubaha Imana kugira ngo igaragare hano hantu ufashe abaririmbyi bagiye kuvuga imirimo n'ibitangaza ukora mu buryo bw'indirimbo ufashe uza kutugezaho ijambo ryawe ntaba ari we akubere mikuru wo wirangurure ni wowe uzi icyo ubwoko bwawe uri hirya no hino ku isi bukeneye bana natwe tugirire neza kandi muri byose urushaho kuganza mu izina rya Yesu Kristo amen haleluya nkuko mubizi rero turi mu mwanya wo kuramya Imana ndetse no guhimbaza turi kumwe n'abaririmbyi beza nkuko muri kubona hano inyuma yanjye tugiye kubakira kugira ngo uyu mwanya tuwubahe bakore mu nganzo bahimbaza Imana bayiramye kandi nabahuri uze kunezerwa uze kudufasha dufatikanye mureke rero tubakire reka duhere hano dufite muririmbyi ugiye kutwibwira kugira ngo tumenye ninde ugiye kudufasha muri uwo mwanya ukuranya Imana ndetse no guhimbaza haleluya nitwa Dukundani Azize Mama Martine ndi umukristo hano igahogo kuri ADP murakoze Azize turabakiriye Imana ibaho umugisha turi kumwe hano n'undi mumama nawe ugiye kutwibwira kugira ngo tumenye ninde tugiye kubana muri uyu mwanya wo kuramya Imana ndetse no guhimbaza murakoze cyane amazina ni Shine Francine ndi umukristo turuka hano igahogo ndi umuhandubatse murakoze Francine turabakiriye Imana ibaho umugisha mwumve ikazi n'abatindiye rero nshuti turi kumwe muri uyu mwanya wo kuramya Imana ndetse no guhimbaza reka nakira abaririmbyi afite agaseke batuzaniye bagiye kukadupfundurira bakore mu nganzo baramya Imana mwabahuri unezerwe kandi ufatikanye nabo amen umwanya ni wanyu Yeah.
노래 이거로 구타 야코 Oh, oh, oh.
wakomeye ukihe bubonye ko ubicitse pe jubari migisha ya ukwingana erega ni myinshi yo gutanga Shandona Imana yakugabiye Uyibare nusige nunge Erega ni myinshi yo gutangaza Yoshua igice cya mbere umurongo waho wa gatanu haranditse ngo nta muntu numwe warinda kuguhagarara imbere iminsi yose yo kubaho kwawe nkuko nabanaga na Mose niko nzabana nawe sinzagusiga kandi sinzaguhana komera ushikame kuko uzatuma
abantu bazungura igihugu narahiye ko nzaha basekuruza babo. Imana yacu duhane umugisha. Dusubiyemo murongo wa gatanu. Nta muntu n'umwe warinda guhagarara imbere yawe iminsi yose yo kubaho kwawe. Nkuko nabanaga na Mose, niko nzabana nawe. Sinzagusiga kandi sinzaguhana. Komera ushikame, kuko uzatuma abantu bazungura igihugu narahiye ko zaha basekuruza babo. Imana iduhane umugisha. Dushimye Imana muri kano kanya kubwo kubaho kw'Imana no kubw'imirimo n'ibitangaza by'Imana ishobora byose. Iri ni ijambo ry'Imana. Hari ikintu maze kwiga gikomeye cyane, ari nacyo ngira ngo nange umunsi nkwigisha, cyitwa kwizera. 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 Faith. Iri jambo ryitwa kwizera, Bibiliya iravuga ngo kwizera ni ukumenya ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba. Ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba. Kwizera ni ukumenya ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba. Mu gitabo cy'Abaheburayo Bibiliya igakomeza ivuga ngo kandi kwizera niko kwatumye Aburahamu abyara ashaje, niko kwatumye Enoka yimurirwa mu ijuru. Kwizera ni ikintu mu magambo cyoroshye, ariko ni ikintu gikomeye cyane kugishyira mu bikorwa. Imana itugirire neza cyane. Mose niwe wahamagawe n'Imana. Mu guhamagarwa kwe yahamagawe akorera Imana, asohoza iby'Imana yashakaga gukora mu Bisirayeli. Nicyo kintu yavukiye, nicyo kintu yaziye mu buzima n'imibereho myinshi yagiye anyuramo mu buzima bwe. Icyo bwamuganishagaho, bwamuganishaga ku kintu kimwe cyitwa kuzakura Abisirayeli, kuzakura ubwoko bw'Imana mu gihugu cya Egiputa. Uriya wari umurimo ukomeye cyane. Mwibukaho byatangiriye ku musozi Moriya. Umunsi Aburahamu azamuka umusozi, Imana ikamubwira ngo utambe ibitambo, abaga ibitungwa byose bishoboka arabibaga bishyiraho. Imana iramubwira ngo urinde ikintu cyitwa igicaniro kugira ngo inkongoro zidakoraho. Ariko ngo mu kurangara by'akanya gato haje kuvamo ikibazo gikomeye cyane cyo kuba byabisiga byaraje bigakora kuri icyo gitambo. Bibilika ikavuga ko cyahise cyandura nyine, Imana igahita imukangura aho kanya, nawo bwakabyibonera kubona ko ibisiga biri ku gitambo. Nta kindi cyabaye, Imana yese imubwira amagambo akomeye kamwe ngo nicyo gituma ubwoko bwawe buzamara imyaka 400 nindi bakubitwa bababara mu gihugu cya Egiputa. Ibyo byose rero biza kubabaho. Mwibukaho byatangiriye inzara itera muri itera muri Kanani. Abahungu ba Isiraeli bose bagahunga bakagenda, abo n'abuzukuru ba Aburahamu bakagenda bakagenda bakajyayo bakagenda bagiye guhaha. Igihe kikagera mwene nyina Yosefu wari uriyo akavuga ngo nimugende muturi Gosheni, aheza haruta ahandi. Aho ngaho baba hakaza kuba igihe hakima undi mwami utari wa mwami wa mbere. Ura mwami rero amaze kwima, yaje ari umwami ugomba gusohoza iki. Ntabwo Imana ivuga ibintu byiza gusa, ari n'igihe Imana ivuga ibintu bibi, ibyo nabyo ikabivuga kandi bigasohora. Ijambo ryose ikizakubwira ko ari ryo nuko ryavuzwe n'Imana, nuko rizasohora, ryaba ryiza cyangwa se ribi, ikimenyetso cyaryo nuko risohora. Imana yabwiye Aburahamu ngo nicyo gituma ubwo bwoko buzababara, bwagombaga kubabara kuko byavuzwe n'Imana. Uhereye kuri Yosefu wagiye agatabwa mu mwobo, akavanwa mu mwobo, akagurishwa, yamara kugurishwa akagenda akajya kwa Potifari, yava kwa Potifari akajya mu nzu y'imbohe. Mu nzu y'imbohe agahuriramo n'abagabo babiri akababwira ibizababaho, umwe akazasubira gukora kwa Farawo, undi akazacibwa igihanga. Ubwo buzima bwose arabugenda bubabwira agenda safaringa, igihe kikaza kugera Imana igakirisha Yosefu inzozi. Imana ishobora kugukirisha n'inzozi, yakirishije inzozi. Yosefu akirota inzozi gusa, umwami akirota inzozi ati nta wundi muntu ugomba kuzisobanura, ndamuzi hari mu nzu y'imbohe harimo. Aragenda bazana Yosefu. Yosefu akimara kugira ati inzozi zigomba gusobanurwa gutyo, umwami ati nihe twakura umuntu urimo umwuka w'Imana nk'uyu nguyu? Basanga nta wundi muntu ufite Imana ishimwe cyane, ahantu yari ari nta wundi muntu wari ufite umwuka w'Imana uretse Yosefu wenyine. Umwuka w'Imana, umwuka w'Imana, nta wundi muntu wari ufite icyo gihe. Imana ishimwe cyane. Umwuka w'Imana, umwuka w'Imana buryo ucumbitse mu masezerano. Ikintu Imana izakora gicumbitse mu by'Imana yavuze. Ikintu Imana igambiriye ku buzima bwawe kiri muri wowe imbere. Iki ntabwo abantu bakizi, niyo bakivuga ntabwo bakemera, ntabwo bashobora kucyemera. Ariko igihe iyo kigeze cya kintu ntabwo nta n'ubwo kivuga, ahubwo cyonyine ubwacyo kirivugira Imana yacu tutabare cyane.
Yosefu agisobanura inzozi basanga niwe muntu ukwiriye no guhagarara muri za nzozi. Imana ishimwe. Agisobanura inzozi basanga ari nawe muntu ugomba guhagarara he muri za nzozi. Numwe mu bantu bayoboye mu gihugu kitari cyabo ba mbere. Aba premier ministri twese turabizi. Haragenda ayo buri gihugu. Hari premier ministri ashingwa ibiryo. Harabishingwa. Igihe kiragera bene se baza guhaha, mukuza guhaha kwabo. Yosefu ngo arabamenya ariko bo ntibamumenya. Imana ishimwe cyane. Nta kindi kintu cyabaye. Nta kindi kintu cyakozwe. Ubuzima bwa Yosefu bwagendaga bugana mu cy'Imana yashakaga. Kwizera ni ukumenya ibyiringirwa udashidikanya ko bitaza. Izere. Izere. Iyo umuntu ari mu buzima bubi kenshi ahita atekereza ibintu bigeze kuri bibiri. Icya mbere ni uko Imana yantaye agatima kagaruka akavuga nti ntacyo nyuma y'ibi ngibi bizagenda neza. Benshi ni nabo bakunda kugwira, benshi nabo bakunda kwiturira hasi. Bundi iyo utagushijwe n'ibibazo ugushwa n'ibisubizo. Ibi ni ibintu biri mu buzima ugomba kwitondera. Niba ari ibintu Imana ikoze bishobora kukugusha, ariko niba ari n'ibintu Imana itarakora nabyo ushobora kugushwa nabyo. Haleluya. Ubuzima burakomeza bugera ku gihe cya Mose waje kuvuka, avuka abyajwe n'abaganga babiri uwitwa Pula n'uwitwa Shifura muri Egiputa, ngo barebye agahungu babone n'akana keza cyane, barangije bagahereza nyina. Ntabwo Mose kuba ruvugo kuvuka ari umwana mwiza byari bikuye ko yavutse ari umwana w'umuheburayo kandi ugomba kwicwa nk'uko itegeko ry'umwami ryari rimeze, ariko Imana imukingira ukuboko. Bibiliya ivuga ngo nuko nyina mubuhera kato, warangije amushyira muri ako kato, afata Miriam naravuga ati Miriam aka kato ujye ugahoza hijisho. Burya hari marayika Imana yohereje mu buzima bwawe uhora kureberera. Hari marayika udasiba ntabwo asinzira. Muririmbyi yaravuze ngo Imana irinda Abisirayeli ihorira imaso ntabwo isinzira, ngo ntizemera ko ibirenge byawe biteguza. Ijambo ryose ryavuye mu kanwa k'Imana, Imana iraririnda. Niko yabwiye Yeremiya agatura rore ibikintu ndareba inkoni y'umurinzi, kuko Mose ari cyo kintu Imana yabonaga ko kizaba umuti ku Bayisiraeli bose nibyo arimo kunyuramo. Imana irangije iramuhagurutsa mu buzima bugoye, imunyuza muri ubwo buzima, ajya mu mazi ari uruhinja, ajya mu kato ari uruhinja, akabamo kugeza igihe umukobwa Farawo yaje kumubonera. Umukobwa Farawo amaze kumubona, umukobwa aramufata mujyana ibwami, aravuga ati umwana azitwa uwanyu. Yari afite ibimenyetso byinshi bimuranga ko ari umunyegiputa, ariko Imana ihisha ibyo bimenyetso byose abanyegiputa kubona kuriya mwana ari umuyisirayeli ari umuheburayo. Imana itugirire neza cyane. Ikintu cyantangajemo hariya gikomeye, nta n'uwigeze ubaza amateka ye birangira umwana akuze agera ku kigero cyo guca mu bwicanyi kugira ngo umuhamagaro umufate. Kwizera twihuse tukava mu bintu bya Mose. Inkuru ze zose turazizi nuko byagiye bigenda, uburyo yambukije Abisirayeli. Tukihuta tukagera kuri Yoshua. Uyu Yoshua nta wundi murimo yigeze akora ukomeye wigeze ugaragara uretse imbere mu Bisirayeli kuvuga ngo yari umufasha wa Mose. Ariko igihe kigeze, kuko ariwe Imana yabonaga kandi ariwe muntu Imana ibona ko ikeneye wayibera umwizerwa, irangije iramuhagurutsa. Imaze kumuhagurutsa iramubwira ngo Yoshua, nta muntu warinda kuguhagarara imbere iminsi yose yo kubaho kwawe. Iri ni ijambo rikomeye cyane. Nta muntu warinda kuguhagarara imbere iminsi yose yo mu kubaho kwawe. Iri jambo sinzi niba ryumvikana. Nta muntu n'umwe wabasha kuguhagarara imbere, nta wabasha guhagarara mu buzima bwawe, mu nzira yawe, mu mibereho yawe. Nta muntu n'umwe wabasha kuguhagarara imbere. Niba Imana iguhamagaye nkubwire, niba uri mu muhamagaro w'Imana, niba hari ikintu uhagazemo cyavuzwe n'Imana, uyu munsi ndagukomeje cyane, umenye ko nta muntu n'umwe wabasha kuguhagarara imbere. Kuko kukwitambika ni ukwitambika Imana, ni ukwitambika umugambi w'Imana. Nta kintu na kimwe cyakwitambika umugambi w'Imana. Nta na kimwe. Niyo yaba inyanja iribwiriza igacikamo kabiri, niyo yaba Yorodani iribwiriza igacikamo kabiri, buri kintu cyose cyabasha kuguhagarara imbere ntabwo bishoboka kubera ko wahamagawe n'Imana. Burya ikintu kibaho kenshi muri iki gihe turimo, muri ibi bihe byacu, abantu benshi bakunda gusuzugura imihamagaro yabo. Munsi umwe nari nicaye ahantu ndimo gusenga,
Imana imbwira ijambo rikomeye cyane. Irambwira ngo ibi bintu byose byanditse muri iki gitabo samubikuremo, ubishyire mu biganza byawe, ubishyire mu buzima bwawe, utangire ubikoreshe kuko birakora. Benshi bizera ibyanditswe kandi bagafashwa nabyo, ariko ntabwo bizera imbaraga ziba muri ibintu byanditswe. Ibi ngibi ntabwo byanditswe kugira ngo tujye tubisoma tubibike, ahubwo byanditswe hano kugira ngo tubikure muri iki gitabo, tubishyire muri twebwe dutangire tubikoreshe. Imana ishimwe cyane. Rero kwizera kwacu kugomba guhamanya n'imbaraga z'ijambo ry'Imana, tugatangira tukabikoresha. Icyambere, kwizera uwo dukorana. Kwizera uwo dukorana. Niba ari Imana dukorera, ukwiriye kuyizera. Imana ishimwe, ukwiriye kuyizera. Ukwiriye kwizera uwo mukorana. Urya n'ufite umuntu mukorana ukaba utamwizeye, ibyo mukora bizacikamo ibice. Uzagira igice cyawe n'uwagira icyo gice. Ariko niwizera uwo mukorana, muzajya muhuriza hamwe ibyo mukora, n'ibirangiza bibyaza umusaruro mu izina rya Yesu Kristo. Imana ishimwe cyane. Kwizera uwo mukorana. Niba uri umukozi w'Imana, niba uri umuntu w'Imana, ikintu cyose Imana guhamagariye gukora, iyo ni impano idasanzwe ibasha kubaho kugira ngo ibereho abandi, ikorere abandi. Iyo mpano rero wiyiryamije, Imana itugirire neza cyane. Muri kantu kose wumva ufite muri we kitwa impano y'Imana, ako kantu Imana yakaguhaye kugira ngo ugakoreshe ku bandi, kabere umugisha itorero, kabere umugisha abantu bose mu izina rya Yesu Kristo. Burya nta muntu n'umutakora igitangaza, ahubwo nuko utazaho igitangaza gihishe muri wowe kugira ngo ugisohore mu gikoreshe. Nta muntu n'umwe utahagarara ngo akorere Imana, ahubwo nuko utazi imbaraga zikorera Imana aho zihishe muri wowe. Imana itugirire neza cyane. Aka kantu kihisha abantu benshi cyane. Kwizera umuntu mukorana. Niba ari Imana ukorera, yizere, wizere, yizere. Mwanditsi arasaba ngo ibasha gukora ibiruta cyane ibyo twebwe dusaba. Umunsi umwe abigishwa ba Yesu birirwa basengera umuntu umunsi wose, umuntu yanga gukira. Barangije abantu baraza babwira Yesu bati, ese bita abigishwa bawe ko bamusengeye ntakire? Yesu ahubwo ati, bene uyu mudayimoni nta kindi kimukuraho uretse gusenga no kwiyiriza ubusa. Ariko Yesu ntabwo byamufataga igihe kinini kugira ngo akore. Yesu yarategekaga gusa. Kubera iki? Azi ko afite ubutware, kandi ubwo butware Yesu afite ni nabwo yamanuye arabuduhereza kugira ngo natwe tubukoreshe. Imana ishimwe cyane. Muntu w'Imana urimo kunyumva, ntabwo imbaraga z'Imana ziri kure yawe. Niba urahamagawe, hari ikintu kiri muri wowe kandi kigomba kugira umumaro itorero. Icyo kigomba kugira umumaro itorero. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Ikintu kikurimo, Imana yakigushyiriyemo kugira ngo kigire umumaro isi yose muri rusange. Nakwinginze ntuzapfe utinjiye muri misiyo n'umusaruro Imana iguteganyamo. Niba uri umuririmbyi, ntabwo uri umuririmbyi we wawe mu nzu gusa, ntabwo uri umuririmbyi wa hariya gusa ubikorera, ahubwo impano yawe yo kuririmba hari icyo yamarira abandi, hari icyo yamarira itorero. Wisuzugura impano ufite. Nta kintu na kimwe Imana yazaniye mu isi guhomba, ahubwo byose Imana yabizaniye mu isi kugira ngo bikore. Umwami Imana tugire neza cyane. Aya masaha ndimo ndakubwira ngo hari ikintu Imana yakuzaniye muri iyi si, icyo kintu nicyaguke muri wowe iyo utangira ugikoresha kuko ari Imana ishaka. Bibiliya iravuga ngo ibisarurwa ni byinshi ngo ariko abakozi ni bake. Kubera iki iri jambo Yesu arivuga? Kubera iki iri jambo ririmo kuvugwa? Kubera iki iri jambo ririmo kuvugwa? Twebwe ubwacu ntabwo tuzi ibanga rihishe muri twe. Ndasubiramo kano ka umuhamagaro. Niba warahamagawe n'Imana, muri wowe imbere hari ikintu kirimo Imana ikeneye ko abantu bamenya. Hari ikintu kirimo Imana ikeneye ko abantu bamenya. Ndaguha urugero. Kenshi twirwa mu misozi dusenga, tuba mu byumba by'amasengesho dusenga, tuba ahantu hatandukanye turimo gusenga, ariko naje gusanga ibintu dusaba Imana twebwe tuba tubifite. Buryo ushobora gusengera umuhamagaro ukabusengera. Gusengera umuhamagaro rero biruta kubura ahantu urimo gusengera ibindi bintu bitandukanye. Ndakwinginze kubwa imbabazi z'Imana, sobanukirwa aho imbaraga z'Imana muri wowe zibitse. Hahandi zibitse? Zibitse mu muhamagaro wawe, zibitse mu muhamagaro wawe. Abantu busanga bafite ubwoba, ntabwo nayakoresha. Wabona abantu ukisuzugura. Ari umuyobozi umwe muri iki gihugu cyacu yaravuze ngo ugasanga uhuye n'abantu bakuru n'abayobozi bo mu bindi bihugu, uratangiye ubise ba papa ngo dadi, kandi nawe uri umuyobozi mugenzi we, wihura n'abandi bantu ngo ubone ko aribo bantu baje gukorera Imana mu isi. Ahubwo wowe uhagaze umutima wawe, you need the word of God to contact Jesus in your heart. Muri wowe ukeneyemo ikintu kiguhuza na Kristo, kikakwibutsa imbaraga z'Imana ziri muri wowe, ugatangira ukazikoresha. Nta mpamvu yo kubona abandi ngo bariya ni abakozi b'Imana, ngo bariya bakorera Imana, bariya bari kuri uru rwego. Zamura kwizera kwawe, utangira ukoresha ibanga ry'Imana riri mu mutima wawe, riri mu buzima bwawe. Utangira ukoresha imbaraga z'Imana ziri mu buzima bwawe. Hari ikintu Imana yashyize muri wowe. Nta muntu n'umwe w'impfabusa uriho.
twese twabereyeho kugira ngo dusohoze umugambi w'Imana mwisi. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe. Ikintu kitarahishurwa ni kimwe gusa, nubwiza abana b'Imana bazagira. Ariko tukiri muri isi, waje mwisi gukora, ntabwo waje mwisi kugira ngo ukorerwe. Imana idutabare cyane. Kenshi bagenzi bajye bakoze b'Imana aka kantu baragahishwa aho kumara umwanya munini usoma ijambo ry'Imana, nabyo ni byiza. Aho kumara umwanya munini utekereza ikiryo jambo ry'Imana ryamarira abantu, twa turabakoze dutanga service. Twaje mwisi gukora, twaje mwisi gutabara, twaje mwisi gukiza. Imana ishimwe. Yesu yaravuze aravuga ngo dore ndi kumwe namwe iminsi yose. Muri Matayo 28 niko yavuze, dore ndi kumwe namwe iminsi yose. Kuki Yesu ari kumwe natwe? Kuki Yesu ari kumwe n'abigishwa be? Kuki Yesu ari kumwe natwe iminsi yose? Ijambo ry'Imana rivuga ko Yesu ari kumwe natwe. Aka kanya Yesu aramutse akubwiye ngo ndi kumwe nawe, akakwiyereka, sinzi niba bana nta nubwo wakwizera ko ariwe, ahubwo wasubira mu byanditswe nabwo ukajya gusoma. Ndagira nkubwire ngo ibyo wasomye ni byinshi, ahubwo tangira ubikoreshe, birakora. Haleluya. Hari imbaraga nyinshi cyane mu izina rya Kristo, hari ubushobozi budasanzwe mu izina rya Kristo. Kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo kandi abamwizeye bose, abamwemeye bose bakizera izina rye, abo yabahaye autorite, ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Nicyo umwana w'Imana atakora, nicyo umwana w'Imana atageraho, nicyo umwana w'Imana atahindura. Uwo ni ugera ku mazi akayahindura kuba divayi, uwo ni ugera ahantu hari inzara hagahaza abantu 5,000, uwo ni ugera ahantu hari abarwayi agategeka bagakira. Ntabwo Yesu yigeze avuga amagambo menshi, nta muntu wigeze wumva Yesu arimo gusenga amasengesho bishomeje. Aya masaha rero tujye kwinjira mu kanya ko gusenga, ariko ndagusaba kugira ngo wizere, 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 urabona ubwiza bw'Imana, wizere, urabona imbaraga z'Imana, wizere, urabona kubaho kw'Imana, izere, amazi ajya ahinduka divayi, izere, imigati itanu ijya ivamo ibyo kurya by'abantu 5,000, izere, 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 izere. Petero yari izeye akanya gatoya, agenda hejuru y'amazi, ayagenda hejuru. Ndimo ndagusaba kwizera muntu w'Imana.